Nyaruguru ubutaka butagatifu akarere k'imisozi migufi y'amataba ku mpinga zayo akarere kari mu ibanga ry'ibisi bya Huye ndetse n'isunzu rya Kongo Nili ni ku nkiko z'u Rwanda n'u Burundi ndetse n'inkengero za Nyungwe izina ry'ubutore rindashyikirwa kandi intego ni ukugicumbi cy'impinduka nziza kimwe n'ahandi mu Rwanda indashyirwa za Nyaruguru zari buhuye maze zitangira gusoroma ku matunda y'imiyoborere myiza icya mbere kwari ukurwanya ubukene bwari bwarakinganda mu myaka yo hambere nta bikorwa remezo izina n'abatebo mu kubanegura ko birirwa babyikoreye imihanda yose mbona kuri iyi leta igihugu cyarateye imbere mbona nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame yarategejeje kuri byinshi kera baravugaga ngo ino ngo ni urukiga ngo ni mu batebo ubu twahindutse abantu b'abatrebo uyu munsi byinshi maze kugerwaho ariko urugendo ni rurerure kuko tuva kuri mu buhinzi uyu munsi hegitari 400 z'ibishanga bitunganyije neza zimaze gukorwa ngo inzara ihashwe burundu ibi byajyanye no guca amaterasi y'indinganire ku misozi myiza ya Nyaruguru aho hegitari zisaga 5,270 uyu munsi zimaze gutunganywa kandi imihigo irakomeje ngo ubuhinzi butunze abarenga 85% kw'ijana by'abaturage batuye akarere ka Nyaruguru bube ku isonga ubuhinzi bwunganiwe na yashwagara yatanzwe n'intore zirusha intambwe ngo ihangane n'ubusharire bw'ubutaka bwa Nyaruguru maze ifumbire itangwa kuri nkunganire irumbura ubutaka bwacu ubuhinzi bw'icyayi bubaye umwihariko wa Nyaruguru uyu munsi akarere ka Nyaruguru konyine gacuza toni zisaga 400,000 ku mwaka ku isoko mpuzamahanga biturutse mu nganda eshatu zubatswe mu karere ka Nyaruguru uyu musaruro uri kwiyongera hahinga ubuso bushya ndetse hano bakurundi uruganda rushya rwa kane iterambere rya Nyaruguru kandi ryanajyanye no kuzamura ibikorwa remezo uyu munsi mu karere ka Nyaruguru harishimirwa ko imihanda iri nyabagendwa amashanyarazi akaba yaravuye kuri 0.2 muri 1994 akaba ageze kuri 34% uyu munsi amazi meza agera kuri benshi mu mibereho myiza gahunda zifasha abaturage zigeze kuri benshi kandi bibafasha kwivana mu bukene VUP Girinka uyu munsi bifashije benshi batuye akarere ka Nyaruguru ibi byagezweho intego no kuguma mu ngamba ngo Nyaruguru ibe ku isonga uyu mwaka w'imihigo wa 2018-2019 imihigo iteza imbere umuturage kandi nawe yagize mu ntwari rutaziguye niyo yahizwe kandi igeze heza yeswa mu buhinzi uyu mwaka w'imihigo wa 2018-2019 hakomeje guhuzwa ubutaka kandi hahinga ibihingwa biberanye n'akarere ka Nyaruguru hakoreshejwe ifumbire mvaruganda n'imborera byose bibanzirijwe n'ishwagara ngo ubusharire buhashywe ibi byajyanye no gutunganya ibishanga aho hegitari 88 muri uyu mwaka w'imihigo wa 2018-2019 zatunganyijwe ndetse na hegitari 35 zikacibwa amaterase y'indinganire mu bikorwa remezo muri uyu mwaka w'imihigo amatema 2 ya Mirambi na Migina yarubatswe ngo ubuhahirane butezwe imbere ibi bijyanira no kubaka imihanda igezweho ahari kubaka kilometero 9.3 z'umuhanda uva w'inteko ujya ku ruganda rw'icyayi rwa Shiri Kivu uyu muhanda uri kunganirwa n'indi zafasha ubuhahirane bwa Nyaruguru irimo wa kaburimbo uva Huye ugana mu karere ka Nyaruguru twahawe n'intore zirusha intambwe uzenguruka Nyungwe uvuye Kitabi mu karere ka Nyamagabe ukagera Remera mu murenge wa Ruheru ndetse n'uva Remera ukagera Nyagisozi amashanyarazi ari kugera kuri benshi muri uyu mwaka w'imihigo wa 2018-2019 uyu mwaka w'imihigo amaze kubona amashanyarazi ni 34% by'abatuye akarere ka Nyaruguru ubu ibyishimo ni byose kwa turi inkiko z'u Rwanda bahawe akomoka ku mirasire y'izuba ngo bivane mu icuraburindi aho nahabona nk'igihe cy'ingana n'abashyitsi hunde utembereye hano ugacana ugacana ukabona ari heza kuruta kwa kundi twazanaga gashinge ngo dukoreshe ubu ntabwo tugikoresha gashinge dukoresha umurasire amazi meza uyu mwaka w'imihigo yarakwirakwijwe ngo indashyikirwa zinywa amazi meza aya mazi meza kandi yarageze mu mudugudu w'icyitegererezo wa Yanza uri mu murenge wa Ruheru muri gahunda zifasha abatishoboye mu mihigo y'uyu mwaka gahunda ya Girinka Munyarwanda imaze kugera ku miryango 722 ngo nayitunge gahunda ya VUP yakomeje kwimakazwa ndetse ubuhamya bw'indashyikirwa bivuga buranguruye intambwe bamaze gutera Naraga kugura telefone y'igihumbi 8 Kagame yarabimpaye ndongera ngura iki sinambaraga inkweto ariko naguze inkweto ndongera
umetogundi na none kumafaranga Kagame anabayobozi bampaye nakuze mu rupfapfa none hore na none meya wo ku karere yigeze kumpinga kugira ngo nzamuke ubutumwa rwose ubu ngubu turimo kwiteza imbere uzarangara ibyo ni kazi k'iyo ntakomuze hatagize ubu ngubu turimo kuzamuka kubera izi nkunga tubona z'amafaranga tukabona n'akazi tukagakora nyine nta kibazo ubu dufite uburezi bwarimakajwe uyu mwaka w'imihigo wa 2018-2019 habaho guhangana n'ubucucike mu mashuri kubaka ibyumba 60 bishya ngo abana bige bisanzuye ibi byajyanye kandi no kubaka icumbi yigezweho ku banyeshuri biga mu ishuri rya Mère d'Iverbe ikibeho ubuzima burimakazwa abaturage bakomeza kwegerezwa amavuriro uyu mwaka w'imihigo wa 2018-2019 poste de santé ebyiri zimaze kuzura ngo zifashe abakoraga ingendo ndende bagana amavuriro ibitaro mpuzamahanga bya Munini ndakikirwa zemerewe n'umukuru w'igihugu uyu munsi imirimo yo kubyubaka igeze kugera cya 45%. Muzehe arakaramura akabyara impamvu tumusingiza ni iyi ngiyi uko ibitaro byanyu bitekerezwa ko tuzabona ivuriro rikomeye ariko nta wundi muntu wabishyize mu bikorwa uyu musaza rero wabishyize mu bikorwa twamushimira cyane mu kwimakaza imiyoborere myiza mu ndashyirwa za Nyaruguru haje guha umuturage ijambo akagira uruhare mu bimukorerwa uburyo bwiza nka laptop yo ku mudugudu ifasha abaturage guhanahana amakuru n'ababayobora ngo bishakemo ibisubizo bubaye inyamibwa mu karere ka Nyaruguru uyu tuyikoresha tubanza tugashushanya imihanda igize umudugudu wacu wa wifuza kamera kwishushanya tugashyiraho ingo zituye uwo mudugudu kamera kudishyiraho tukerekana ibyo zigiye zifite ubona ko arahanga harimo mituweli harimo na bose iri aya ni amariba ubona uko amariba agiye ameze igitabo nye twifashishije uko umudugudu wacu uteye tukagera tubyerekana byose sinabura kuvuga indorerwamo y'umuryango ikayifasha mu ikurikirana mihigo umuryango ku wundi ndetse n'ibyapa kurikirana mihigo bifasha abaturage kubaza abayobozi aho imihigo yabo igeze kugira ngo bagiye mu ruhare rutaziguye ukwezi kukundi imihigo yacu ikubi ihera mu muryango ihera mu muryango mu rugo aho umugabo n'umugore ndetse n'abana bakuru bicara bagategura ibikorwa bigamije kubateza imbere bazageraho bakiteza imbere imihigo ya Nyaruguru uyu mwaka igeze heza mu kuyesa uruhare rwa buri wese rurimo umuturage umuyobozi n'umufatanyabikorwa bose bahuje imbaraga ngo Nyaruguru ibe igicumbi cy'impinduka nziza nk'indashyikirwa.